Yesu, mugahindutse umuntu. Ko ndi mu irimbi. Ye? Ahantu ni hehe ndi? Ahantu ni he uri? Ii, Uri mu irimbi. Nahageze gute? Nese nge ndabizi. Nahageze gute? Mbwira ukuntu hano hantu ngiye nahageze. Umva nyine twumvikane. Oya, mbwira ukuntu nahageze. Umva nyine. Oya. Oya. He, wapi? Kameramani, reba neza, uri kumubona? Njye ndi umunyamakuru. Uri kubona ko kanze nkwereke. Uri kubona ko turi mu irimbi, sibyo? Dore nguyu wa mukobwa, dore nguyu uwagutwariye umugabo, sibyo? Kubera ko nawe urabizi ko warantumye kwa muganga nyine kugira ngo nkurebere uwaba waragutwaye umugabo hano mu irimbi. Hano ni Kibungo. Gusa ibintu byabereye i Kibungo byo ni akasamutwe. Ndaza kubwira kameramani mu kanya azi kuza kwerekana kumva. Navuye no diaspora andangira hano hantu. Ntabwo nizanye, nazanye n'umu diaspora. Gusa yambwiye ngo ndaguha amafaranga ya essence, ugende ungereyo koko undebere koko niba iby'umuganga yambwiye ari iby'ukuri. Nanjye naje ngera aho bita muri Kibungo, ubwo ni muri Ngoma, banyereka ahantu hafi hari ahantu hashyingura abantu, ubwo ni ku irimbi. Ariko ikintu nsanze ku irimbi, nge ikintu nahabonye, naje ngeze ku irimbi, ikintu nahabonye inyamaswa. Namwe muraza kuyibonera mumbwire inyamaswa ni bwoko ki. Turaza no kubwira kameramani aze kureba, aze kwegeza imva neza arebe. Njye naje gusanga hariho inzoka. Rebe, njye bambwiye ngo ndaza gusangayo umuntu, ariko njye nsanzeyo hari inzoka. Ubwo rero ntabwo nzi uburyo iyo nzoka yaba yahageze n'uburyo yahageze. Njye ndaza kuvugana n'umuntu wantumye kugira ngo aze kuza kumbwira byifashe gute, cyangwa se abashe kuvugana n'umuntu wabashe guteza iyo nzoka kugira ngo ize kuhava, niba ari inzoka, niba ari umuntu. Njye bambwiye ko ndaza kubona umuntu, ariko ndi kuhasanga inzoka. Ni G1 wanyu, ndagira ngo ukore like, share ndetse na comment. Ikindi, ntibibagirwe subscribe kuri kameramani wanjye. Aho tujyana haba hatandukanye, nyabona nidupfa natwe muzatwibuke nk'abandi bose, kuko tuba twitanze kugira ngo tubamenyere amakuru ku gihe, cyangwa se tubagerere kure. Ni wa muhungu wanyu. Reka tuze gukurikira, reka nze mpamagare umuntu nanjye wampamagaye, ndebe uko bimeze kugira ngo abashe kundangira neza, kuko njye ndahageze, njye nsanze hari imva zitandukanye, ariko igitangaje ni uko mbasanze inzoka. Njye ntabwo nayegera kubera yuko njye nitinyira inzoka. Gusa njyewe ibintu namaze kubona hano hantu, reka akatishe gatoya, reka mpege ase kuko gukata mu mva koko. Yesu we nyagasani! Kamerama, uri kuyibona mwana? Ntabwo ngenda buyegere iyi senge, ntabwo ndi buyegere tu, ahubwo kamamagare muganga. Sha, ibintu ntabwo bizorandagaza. Nimwumva imva imwe, ebyiri. Yesu nyagasani! Sha, Rwanda banatinyuka pe! Muganga se noneho aramfatara? Yesu we, Yesu Mana nyagasani, mbega ikintu! Alo? None se muga, ibi ni ibiki koko? Njyewe nakubwiye ngo unyereke ikimenyetso mbone gukire kuri mu diaspora. Nese ubu ndamwereka inzoka muga? Nese muga, ndamwereka inzoka nyine? Umuntu yambwiye ngo ngende mushakire umuganga wize akumunga, nawe uri umugome. Nese inzoka koko nagezeyo muga? Ndi kumva muga, ndi kumva, ariko nyine nese ndamubwira inzoka? Ubutaka. Mutera ubugira gatatu nyagasani. Nese muga ninsimbukira se? Nese arahita ahinduka muzima se basi? Yesu nyagasani! Ubutaka inshuro ya gatatu. Koko nyagasani, muka kiri kunyeganyega. Yesu we, yego ko nyagasani! Yesu, mugahindutse umuntu. Ko ndi mu irimbi. Ye? Ahantu ni hehe ndi? Ahantu ni he uri? Ii, Uri mu irimbi. Nahageze gute? Nise ndabizi. Nahageze gute? Mbwira ukuntu hano hantu njye nahageze. Umva twumvikane. Oya. Mbwira ukuntu nahageze. Umva nyine. Oya. Wapi? Umva twumvikane. Oya. Ese uri kumfata gutyo? None nageze hano mu irimbi gute? Nyine ndikubaza wageze hano mu irimbi gute? Nanjye nibyo ndi kukubaza. Nyine hari wakugejejemo hano. Mumbwire. Ese ndamuzi. Okay, none nkubaze. Uyu muntu mugabo uramuzi? Yego ndamuzi. Mupfana iki? Ni umugabo wanjye. Ni? Ni umugabo wanjye. Ni umugabo wawe kuva ryari se? Ehe. Ni umugabo wanjye. Muziranye hese? Tuziranye kandi ari umugabo wanjye. Muziranye nyine gute? Nyumvira we. None se umugore n'umugabo baba baziranye gute? Nyine mwahuriye hehe? Twahuriye he? Twahuriye muri Matewusi. Matewusi? Mwagiye gushopinga. Cyane. Ubu ngubu hari umuntu atanze ikirego rero, ni nawe wakugejeje hano. Njye kanze muhamagare video call, sibyo? Arebe kamera twe dutange tuvuye mu imbeho gatoya, sibyo? Duhagarare nka hano, sibyo ra? Oya, njye reka muhamagare video call, sibyo? Uvuge impamvu wageze hano n'uburyo wabonyemo uwo mugabo, sibyo? Ese umugabo umara igihe kingana iki? Tumaranye imyaka 3. Imyaka 3 yose? Imyaka 3 yose? Mukundana cyangwa se mubana? Yego. Ano? Muraho neza? Nge ndi umunyamakuru. Kamera mareba neza uri kumubona? Nge ndi umunyamakuru. Uri kubona ko kanze nkwereke. Uri kubona ko turi mu irimbi, sibyo? Dore nguyu wa mukobwa, dore nguyu wagutwariye umugabo, sibyo? Kubera ko nawe urabizi ko warantumye kwa muganga nyine kugira ngo nkurebere uwaba waragutwaye umugabo, nyine story ni ndende. Harya ngo umugabo mwabanye gute? Wadusubiramo tukumva ukuntu story byagenze. Yego. Wabaga muri Canada. Yego. Umugabo nyine twabanaga. Yaje mu rugo nyine agiye mu Rwanda. Yaje mu Rwanda avuye muri Canada. Yego. Aza kumbwira ko agiye mu kazi nyine gukorera mu Rwanda. Ndamwumva nyine. Ndavuga ati buriya agiye mu kazi. Urabizi iyo umugabo agiye mu kazi bamutegereza akavuga ati agiye guhiga wenda azagaruka. Yego. None naje kumenya yuko nshatse gukorera mu Rwanda. Niyo mpamvu noneho wantumye ku muganga kugira ngo akurebere uwaba waragutwaye umugabo. Yego. Umurebere nyine umuntu waba warwaye umugabo wanjye. Nshaka kumenya nyine ikibazo cyaba cyatumye umugabo wanjye nyine amutwara kandi mutegereje nk'uwagiye mu kazi. Okay, ahangaha turi kumwe n'uwari gutwara umugabo, reka muvugane dore nguyu video call rega. Niko madam. Niko. Kararuganya musajya mubura kwita ku bagabo banyu mwandaya mwari mwebwe babate umva hari icyo yakuburanye ubwo nimba yarakimbonyeho we urasetsa. Twa amakuru ufite? Jewe. Umbwira iki? Umva nawe uri indaya wasize umugabo ngo ugiye ngo gushaka ngo ubutunzi urasetsa. Abana turahari we. Turahari. Mwari gutwara abagabo b'abandi se? Abagabo b'abandi yazamuziritse ku nshimangizo. Okay. Azamuzirike ku nshimangizo. Njyewe namukuye iwe se cyangwa yaransanze. Yego madamu. Yaragiye kuduhigira ubuzima. Nshaka kugira ngo ariko muganga nambwire ukuntu ibyo bintu bimeze ariko. Wallahi ko watinze se? Oya nyine uri kubona? Njyewe ndi hano muganga niwe wantumye hano, muganga ntago twazanye, njye ndi umunyamakuru nyine nkuko wari wantumye. Okay. Ariko muganga twavuganye kuri telefone byose nyine yabikoze. Uyu muntu ndaza kukohereza video kuko video ndakeka cameraman wanjye yayifashe neza, ndaza kukohereza video yenda ukuntu byagenze, ukuntu njye naje mageze masanga inzoka, ntago nari nzi ko Ndahaza usanga inzoka wenda ngira ngo ni ikintu nyine cyahageze, wenda inzoka nyine zisanzwe nyine zo mu irimbi cyangwa se wenda z'ahandi hantu. Ariko nyuma nje kuvugisha muganga, arambwira ngo nze gufata ngo ubutaka mbukubite kuri icyo gituro. Nyuma yaho nibwo havuyemo umuntu. Niba yavuye mu gituro, niba yavuye hejuru, niba yavuye mu nzoka, njye ntago mbizi, ariko njye ndabishyira ku karubanda, Abanyarwanda bose babibone. Ariko mbihanize abantu batuma abantu ngo ntumye umunyamakuru, mujye mwihamagarira muganga. Ndaza gushyiraho nimero za Akagore ni akarozi, ni Okay. akarozi. Ahubwo nanjye ndaje muhagurukire we, arebe ko karashika zigomba guhangana. Nta nubwo yandyamana kugira ngo ubyumve. Ego ko umva, kereka iyo aba wari uje none nkakwereka. Oh, yeah. Oh. Eheyi. Umva nyine. Muganga yakweretse igihamya. Ubwo nyine yarambwiye yuko hari andi mafaranga hari amafaranga nyine yandi ngo wamusigayemo, kuko yaramuhaye ya yandi ya mbere nyine yo kugira ngo akwereke umuntu wa nyawe. Uri kumva? Ubwo nyine ari amafaranga ngo wamusigayemo ngo $300, ngo uraza kuza kubimwoherereza kugira ngo nyine ngo wongere kugarurire umugabo wawe, sibyo? Yego. Ubwo niba uraza kuyacisha kuri nimero yanjye cyangwa ndaza kuguha nimero ya muganga uze kuza kuyamwohererezaho. Hari ikibazo? Nta kibazo, nambabara amafaranga ndayamara kubona umugabo wanjye agarutse. Nawe ubona kubera ko mfite umupuru urenze uwawe. Ufite iki? Umupuru urenze uwawe ra. Ay. Umbwiye? Ntago ayandusha. Oya, nta kibazo, amafaranga nibaza kuyamuha. Ubwo nyine wowe nta kibazo, ndaza kuguha nimero ye. Ubwo njyewe ka nsigaye ndigana n'umukobwa, ariko nyine ngira ngo wenda ibintu byose wabibonye. Bantu mudutuma, bantu ba diaspora, njye ndaza gushyiraho nimero ya muganga muze kumwihamagara. Cameraman, turaza kuza kuyishyiraho baze kuza kwihamagarira muganga. Reka nkurekere, ubwo amafaranga ndaza kubona uyamaye. Hari ikibazo? Nta kibazo, murakoze. Urakoze cyane. Niko wabonye umugabo kiryoshye. Bawita umupuri, bro. Umupuri ni ibiki? Umupuri sirawuzi? Wapi, njye ntabwo mbizi. Uyu ni nani? Esu nyagasani, none niyo mpamvu atwaye umugabo w'abandi. Umugabo. Kankubwire, sibyo? Nkugiriye inama rero, ahantu bita Ikibungo niho wageze. Ese ubundi mbere yo kujya hano wari uri hehe? Njye nibereye mu rugo. None wageze hano gute? Nahisanze, ahubwo iyi nda y'umugore tugiye guhangana bya nyabyo. Oya se, kandi ubwo muzongera mumagare ngo byagenze gutya na gutya. Ariko wajya ureka, none se ubu wowe ari nkaho ubyutse ukisanga mu irimbi, waryamye neza, umugabo nta kiziriko Ariko namushyizemo. wambaye n'imyenda imeze nk'iyo kurarana ariko. Ese se ubibona, umugabo nta kiziriko namusizemo, yarizanye ndamwakira, sibyo? Yewe, sinari nzi ngo afite undi mugore. None warambaza iki? Oya, ariko umugore we aragaragaye. Nyabona kankugira inama, sibyo? Sinzi niba unduta cyangwa se nkuruta, ariko ibintu mboneye hano, uzi ko wavuye mu nzoka? Nako sinzi navuye mu mva cyangwa wavuye mu nzoka, kuko njye naje mboneye inzoka. Abanyarwanda bose bayibonye, sibyo? Bayibonye ku karuga. None ugiye guhangana n'umuntu waguhinduye inzoka? Umva, aho yagiye se njye n'amaguru ngerayo kugerayo. Karaba, cameraman, none bagiye guhangana. Bya nyabyo, byeruye, biri official. None se uriya mugabo wamuretse koko? Oya, tugomba guhangana nk'uko yabishatse, nkamwereka ko ndi karashika imurenzeho. Njye rero, Banyarwanda, Banyarwandakazi, nimero ya muganga ndayishyira ku kiganiro, uzamwihamagarire. Ibintu byo kuza wenda n'ukeneye itangazamakuru, nanjye ndi gufata ikiganiro kugira ngo nanjye nibonere views. Yego, nibonere views, ariko ibintu byanyu byo kunzana mu marimbi ngo haba ngo inzoka, ngo umuntu irebye ibintu, wapi, sibyo? Mubigabanye. Ese ugiye guhangana n'umuntu ese ko yabonye umugore we? Hasi undi we, ko numva urimo uransakuriza, ni njyewe zanye Uratwite wowe? Mbabarira, mbabarira, ndatwite. Dore, dore none ngo ndekure umugabo. Umva, bazakurabure. Ko nawe muteye inda mbere yawe. Bazakurabure, ibyo birandeba? Ibi ntabwo bindeba. Nta gitinda amazi. Nta giki? Gitwaza ikindi amazi. None ra ubimenye. None ubwo mugiye guhangana? Byanyabyo. N'ibintu uboneye hano. Njyewe Ugeze mu irimbi ahari Ikibungo. Njyewe iwacu urahazi? Wapi. Uganda, bro. Eh. Ikibungo. Niyo mpamvu ushaka guhangana rero. None se Ikibungo barusha Uganda kuroga? N'ibinanga nzamugira Tanzania cyangwa mugire muri Congo. Ariko se ubundi tuvugishe ukuri, sibyo? Iki se? Tuvugishe ukuri nk'abantu bakuru. Nanjye ndi umuntu mukuru, sibyo? Undi uriya mugabo niki gituma muri kumukunda mwese? Aho uriya mugabo siko nazi gutanga kera. Serious? Urasetsa koko. Niyo mpamvu wamutsimbarayeho none nawe akaba amutsimbarayeho. None umugabo uza akaguhereza 300,000 akira mugore mwiza ajya guhaha icyo ushaka, wamurekura ushingiye ku cyo ariko? Nawe mu buriri se mbwira mwiba. Mu buriri ido Yesu we ni ruzungu. Wareka umugabo wawe ko umugabo w'abandi koko. Ariko ubundi wowe wumva ute? Ubwo ejo muzanumira ngo kanaka yageze mu giti. Ejo bundi muntu ngo kanaka ngo nubaza. Wapi? Ngenza mukubitisha inkuba. Mu izina rya Yesu none. Inkuba yangize inzoka ngenza mukubitisha inkuba izuba riva. Ariko nawe rero aho kugira ngo wige uri guhangana. Oya. Ubundi mangara ngo uhangare. Yesu nyagasa. None se ubwo. None ubwiki? Kameramare reka nsezere abanyarwanda mbabwire ngo amakuru yacu nakagaruka nyina nje kwifatira views, ariko ibintu bibaye murabibonye, ibintu byo mwirimbi buri munsi ibintu byo mwirimbi nyabona basi abantu badutuma mujye mushyiramo imiyaga. Wenda uyu munsi yampaye ka essence arambwira ati fata n'impamba muvandimwe wanjye kuko n'umukobwa nyine avuga ati bro wanjye, ariko ngirayo hano hantu byibuze umenyera ahantu umugabo wanjye yaba yaragiye. Dore ngo uyu mukobwa wajyanye niyo nako agira umudamu umukobwa. Ese ubwo urumva ndi iki nyine niba naratwaye umugabo w'abandi? Ubwo ni byose, ubwo niho watwaye umugabo w'abandi. Ngira ngo sister nawe urashubijwe ndabikweretse, igisigaye ni ukuza kwishyura amafaranga y'abandi, amafaranga ya muganga waramusigayemo, nawe ejo ntazumva ngo byagenze gutya mwapfuranye ubusa. Dore nguyu igisigaye ngo ni ukumugarura umugabo we, ariko uyu ngu kuzana ihangana ngo ejo n'ejo bundi ngazamugira Tanzania Sumbawanga, aho kugira ngo amutware bose nabica. Cameraman ciao ciao, ndabakunda, like share ndetse na comment. Makuru yacu nagaruka ni Igeno Media TV.